Rwabusisi ni nabo kandi ngo baherekeje Rudahigwa amaze kwima ingoma ubwo yasangaga isi Kamembe kugira ngo amuhe umugisha w'imitsindo y'Imana y'u Rwanda. Rwabutogo ngo yabaye nk'umubyeyi n'umujyanama mukuru wa Rudahigwa. Rudahigwa ngo yagiye gusura Rwabutogo umunsi umwe mu Buganza, maze agezeyo asanga Rwabutogo ngo yagiye gusenga. Ngo yamutumyeho inshuro 3 amumenyesha ko amutegereje. Ku nshuro ya 3 nibwo Rwabutogo yaje abwira umwami ko atabashije kuza mbere kubera ko ngo yari ari gusenga umwami w'isi yose. Mu kiganiro bagiranye, Rwabutogo ngo yagiriye Rudahigwa inama yo gutora u Rwanda Kristo umwami. Iyo nama ya Rwabutogo rero Rudahigwa ngo yarazirikanye cyane kuko yaje kubikora mu mwaka wakurikiyeho. Rwabutogo niwe wagiriye umwami Mutara wa 3 Rudahigwa inama yo gutora u Rwanda Kristo umwami. Iyo nama ya Rwabutogo Rudahigwa ngo yarayizirikanye kuko yaje nyuma kubikora mu kwezi k'Ukwakira mu mwaka w'1946. Rwabutogo yagize uruhare rukomeye cyane mu iyubakwa rya Kiliziya y'i Rwamagana ubwo yabwiye ingabo ze n'abaturage ngo bamufasha kuyubaka, gusa barabyanga ngo ntibashobora kwikorera amabuye cyangwa amatafari cyangwa kwisiga ibyondo n'imikungugu. Rwabutogo rero abyumvise yafashe ingata ashyira ku masunzu ye ku mutwe yikorera amatafari. Abari bamusuzuguye bagira isoni babona ko ishyano riguye, maze barakenyera batunda amabuye n'amatafari kugeza inyubako ya Kiliziya yuzuye. Ingabo zawe